Arakoze Uwiteka Imana ashimirwe uyu mwanya mwiza aduhaye. Munyemere dufatanyirize hamwe gushima Imana yacu, kuko Imana yacu ishobora byose. Imana iravuga bikaba, yategeka bigakomera. Uwiteka Imana abere mwiza abamutegereje n'ubugingo bw'abamushaka. Mbifurije umugisha w'Imana, mbifurije kurindwa n'Imana, mbifurije gukomerera muri Kristo. Muri kumwe na mwene so muri Kristo Mbanza Bwite Honeste. Ngira ngo uyu munsi Uwiteka Imana twongere mu minsi yacu yo kurama, dusomere hamwe ijambo ry'Uwiteka Imana ryanditswe muri Zaburi 126, duhere ku murongo wa mbere tugere ku murongo wa gatandatu. Zaburi 126, turasoma umurongo wa mbere tugeze ku murongo wa gatandatu. Ubwo Uwiteka yagaruraga abajyanyweho iminyago b'i Siyoni, twari tumeze nk'abarota. Icyo gihe akanwa kacu kari kuzuye ibitwenge, n'indirimbo zacu zari zuzuye, n'indimi zacu zari zuzuye indirimbo n'ibitwenge. Icyo gihe bavugaga mu mahanga bati, Uwiteka yabakoreye ibikomeye, Uwiteka yadukoreye ibikomeye, natwe turishimye. Uwiteka abajyanyweho iminyago utugarure, tumeze nk'imigezi y'i Negebu. Abayo barira bazasarura bishima. Nubwo umuntu agenda arira asohoye imbuto, azagaruka yishimye azanye imiba ye. Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. N'aya magambo ngira ngo tuganire muri uyu mwanya. Izi ni zimwe muri Zaburi Dawidi yagiye yandika. Hano dusomye ngo ubwo Uwiteka yagaruraga abajyanyweho iminyago ngo bari bameze nk'abarota. Imana ishimwe, Imana itugirire neza. Hano Dawidi yibutse uburyo Abisirayeli bajyanywe mu bunyage, bagezeho ijambo ryaramwiye mu inanga zabo barazimanitse. Nubwo abanyamahanga bifuza ko babacurangira bakabaririmbira, bavuga ngo ntabwo twavuga izina ry'Uwiteka Imana turi mu mahanga. Ariko Dawidi ubwo bari bagarutse yandikiza buri komera, bavuga ngo ubwo Uwiteka yagaruraga bajyanyweho iminyago, twari tumeze nk'abarota. Reka mvugane nawe ngo hari igihe nawe uhura n'Uwiteka Imana, cyangwa ukabona imirimo n'ibitangaza Imana igukoreye ukamera nk'umuntu urota. Aravuga ngo icyo gihe akanwa kacu kari kuzuye ibitwenge, n'indirimbo zacu n'indimi zacu zose zari zuzuye indirimbo. Icyo gihe bavugaga bati, Uwiteka yabakoreye ibikomeye, Uwiteka yadukoreye ibikomeye, natwe turishimye. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Reka mvugane nawe ngo hari igihe Uwiteka Imana nyiringabo ajya yuzuza ishimwe, ajya yuzuza ibyishimo, ajya yuzuza umunezero, akuzuza ibitwenge mu kanwa kawe. Ni kugira ngo ubabaye ushavuye, nawe ukeneye kongera guhura n'Uwiteka Imana, kongera kuzuza ibitwenge. Yavuze ijambo rikomeye ngo Uwiteka yadukoreye ibikomeye, natwe turishimye. Imana ishimwe. Buri Uwiteka Imana hari byinshi yakoze ku buzima bwacu. Uwiteka Imana hari byinshi yakoze ku buzima bwawe ushubije amaso inyuma. Nuko rimwe na rimwe Satani ajya atunyaga akatwereka ibikomeye cyangwa ibibi gusa twahuye nabyo, ariko kuba tukinahumeka, nabwo Uwiteka Imana bishimirwe kuko yadukoreye ibikomeye kandi turishimye. Imana yagiye irinda abantu benshi, yagiye irinda abantu impfu, Imana igenda irinda abantu mu ntambara, Imana yagiye irokora abantu bageze ku rugobo rw'urupfu, Imana yagiye irokora abantu bageze ahakomeye babona byarangiye. Nawe wavuga iki gihe ukavuga ngo Uwiteka yadukoreye ibikomeye, natwe turishimye. Imana yacu ni ishimwe. Wageze ku iseta, Imana igukoreye ibikomeye. Imana yacu ni ishimwe. Mu ntambara byari bikomeye, ubona burira ukagira ngo ntiburacya, ubona bukeye ukagira ngo ntiburira. Fatanya nanjye uvuge ngo Uwiteka yadukoreye ibikomeye, natwe turishimye. Imana ishimwe rero kandi Imana ishyirwe hejuru. Ku murongo wa gatanu yavuze ngo ababi babarira bazasarura bishima. Nubwo umuntu asohora imbuto arira, ariko azagaruka yishimye azanye imiba. Imana ishimwe. Ubuzima turimo hari igihe tuba tugenda turira, dusohoye imbuto turira tubabaye, kuko ijambo ryo ngo ababi babarira bazasarura bishima. Reka mvugane nawe ngo niba uyu munsi uri mu buzima ugaragara nk'uri kubiba uri kurira, ariko Imana ivuganya nawe ngo nubwo ugenda urira usohoye imbuto, ariko uzagaruka wishimye wikoreye imiba. Imana idufashe, Imana itugirire neza. N'aya magambo nagira ngo nkwibutse yuko Uwiteka Imana nyiringabo ajya agarura abatawe, abajyanyweho iminyago. Hari igihe uri mu buzima umeze nk'umuntu wajyanyweho iminyago, umeze nk'umuntu watawe, ariko reka mvugane nayo ku Uwiteka Imana afite umugambi mwiza wo kongera kugarura, akongera kuzuza ibyishimo n'ibitwenge muri wowe, akakurinda agahinda n'umubabaro. Ijambo ryarambwiye ngo ahari kurira kwarareba umuntu nijoro, bwacya mu gitondo impundu zikavuga. Wowe ufite agahinda, ufite amaganya, wibaza uko bizagenda, ndavugana nawe ku Uwiteka Imana,
nawe ashobora gukora ibikomeye, nawe ukazafatanya n'abandi gushima Imana, Imana ishimwe. No gusohora imbuto uri kubirira, ariko ijambo ryatubwiye ngo uzagaruka unezerewe. Uwiteka Mana Nyiringabo, uri Imana ishobora byose, uri Imana idahinduka. Uko wagiriye neza Abisiraheli ubakuye mu bunyage, ubwo bari baramanitse inanga zabo bagarutse bishimye, baravuga ngo Uwiteka yadukoreye ibikomeye natwe turishimye. Mana nyemera muri uyu mwanya nsengera umuntu wese ubabaye, ufite agahinda, wibaza uko ubuzima bwe buzagenda. Uwiteka Imana muremera amashimwe, muremera ubuhamya mu izina rya Yesu Kristo. Wumvaga atakaje ibyiringiro, wabonaga amaboko y'Imana abaye magufi ku buzima bwe. Mana ni umutabare, nubwo dusohora imbuto turi kurira, ariko hari ibyiringiro ko tuzazigarura tunezerewe kandi ukatugirira neza. Urakoze Data wera ukiranuka, nuturemera amateka, nuturemera ubuzima bushya, nuturemera ibyiringiro, nuturemera amashimwe mu izina rya Yesu. Waravuze ngo dusabe tuzahabwa, dukomere tuzakingurirwa. Niwe duhanze amaso ko udahinduka. Icyubahiro kibi cyawe ni mu izina rya Yesu, amen.